Jamal. Jamal Ajal. Karame coming both. Ubundi se puede ir a Macao, si tú lo quieres. ¿Lo quieres?
genera vivo ni rwose nanje no kumona ku foto bakoze ubuka niba mvuna moye no muri telefone yawe numva nyine biranumva ku mugore wabandi buri mva uwabategeje impagarara ntibakirya ntibakinywa arakubitwa buri munsi uriya mugore hejuru yawe suko nkuko waretse umugabo wabandi suko ndi kongeza iyo witekerejeho neza usanga aravukiye amezi icyenda nk'abandi nese navukiye atatu ugira ubwenge uva mu turere ntubyuka nkari samayindi ntumagarare kuri roho ntucyushye umutwe ubwo rero wahinze waruzanye amakuru mashyashya bafite se umugore ibyo bya buzima aragucuranga ntabwo ndetse kureka mana icy'ingenzi ni uko dukutana ariko rero uzi ko ariyo mpamvu yari yarandengaza muri siripurize siripurize si ubwoko ki kubwira se ntakubwira waretse umugabo wabandi we bahejuru umubwire nyamara ugize imana tubonye imana iduhereje umugisha iduhaye ifunguro turi kurya tukabaho neza umugisha urimo umuvumo nkuriya w'amarira y'umugore n'umwana w'abandi umva nkubwire mbishe uzabage wifashe uzabage nifashe se nitakujye ko ndi mu bibazo umva mubwize n'umugore sido mbanda kugira afate icyemezo cyo kuza kunshaka nuko afite icyo yari yarabuze ku mugore we ubusa uri kumurusha iki mba rumwe nk'ikintu murusha tugatera sawa ndamubona ariko ibyamubwiye ubitekereze iki se ntekereze natekereza ari uko yagenze natekereza se tugikundana afite umugore abagore se binjije njye nabishingira umugore niba atazi gutanga keya akaba yaramutaye njye ibyo birandeba Thank you.
habaye ariko naga kubita naga ekenya nakajja nta ngasiba ku karita yese Ashobora kubana na muri